Nongeye kubaha ikaze mu mwese mudutwereka ko mudukunda. Uyu munsi naguteguriye byinshi mu bintu wakora bikakugeza ku gasongero k'ubukungu n'iterambere mu buzima bwawe. Ikiza ku mwanya wa 10 ni uko uba ukwiye gukora ibintu byawe bucece, ukirinda kubibwira abantu kugira ngo bataguca intege, kuko uba utaratangira kubikora nyine. Barongera bakakubwira, umuhanga mu bintu bijyanye n'ubukungu akubwira ko ikiza ku mwanya wa 9 ari ugukora cyane, ugakorana umurava, ugakora udacika intege, ibintu byawe byose ukabikora biri ku murongo. Abahanga bakomeza kugenda bakugira inama y'uko mu gihe wifuza kuzaba umukire, kuzatera imbere, wirinda kuvuga amagambo menshi. Burya ngo amagambo menshi ngo aturukamo ibicantege. N'ubundi iyo wateguye umushinga wawe ukawubwira abantu, rimwe na rimwe umushinga wawe barawukwambura, bakawigana cyangwa se bakaguca intege.